uko umwanya uhera baguma mu matraje ngo bari ko bagira self defense niko strategy zigwira zo kubagwanya no kubashobora ikabaza afande makenga mwese mureba afande makenga mu maso mwamubaza iki ubarizwa mu muturage none duhereye kuri B&M none muri iki gihe ko twari tuzi yuko mutewe muzokwivuna mugashika no ku mitumbi wacu ubu tukaba twumva aho mwagarukiye ariho mwahagaze none naho igihugu mwashaka kugucungura kigarukira twimuke tuze muturonderera amatongo za rucuru mukurasuka guma muri ewe nabwo ari muventuro ngo adversing icyo ni kimwe abasirikare batamurare ikindi cyakabiri abaturage batamurare icyizere bari bagufitemo kikagenda kigabanuka mu gihe wa wundi we ari kubaka icyizere yerekana ko hari abaje kumushyigikira yifotozanya n'abantu bafitanye amateka yo muri iryo shyigikirana ibyo bigenda bigabanya imbaraga mu baturage ndaguhamiriza ko hari umuntu uhunga ibyo ngibyo byose yo biba ejo bundi barwana ejo barwana bakadivasa icyo ni ikibazo baje yafande makenga ni umutekano udahari n'ahandi ubwo ngende kubaza nka muturage uri hariya uri mu nkambi yego ni umutekano udahari kugera za mushaki utaha mushaki we natamuzambonera handa tura none muri iki gihe ko twari tuzi yuko mutewe muzokwivuna mugashika no ku mitumbi wacu ubu tukaba twumva aho mwagarukiye ariho mwahagaze none naho igihugu mwashaka kugucungura kigarukira twimuke tuze muturonderera amatongo za rucuru Ibihe byiza mfite mukunzi wa Bwiza TV na Bwiza.com turakuramukije kandi tuguhaye ikaze mu kiganiro uruvugiro kiganiro cyo ku itariki ya 4 ukwezi kwa 10 2023 David uyu munsi ni itariki nyezo ukwezi kwa 10 hashize imyaka ngira ngo ni 30 General Major Habyarimana yira arashe kuri uyu mugi bakavuga ko inkotanyi zafashe umugi hari yarashe ku itariki enye ku itariki enye ijoro ry'itariki ya 4 itariki ya 4 bivuga yuko impamvu bivuze gutyo ko nuko nta makuru yari yazavuguruza iyi information mu myaka tumaze abakoze ubushakashatsi bagize gute nta uravuguruza ko ku itariki enye z'ukwa 1990 hatabeho kwirasaho kw'ingabo za ex-FAR ngo hagire uvuga ati koko ibyo ni ikinyoma no kubeshya twari twarwanye twagize gute inkotanyi zafashe umugi turawuziyambura ibintu nk'ibyo ngibyo abantu rero ba hafi yacu ziko hano hafi na Cosmos ubu ugiye mu Biryogo barabizi ibisare by'amasasu byabaga ku musigiti wa Biryogo abantu bagiye bigira karate mu nange vanga gakiriziya ntabwo byaba ari byo ariko ni kiriziya mu Kanyigali winjira ku mashuri ya primaire bazi n'ubu ngubu byo bisare biracyahari yego ayo masasu rero na masasu yarashwe icyo gihe muri gahunda yo guhiga bitwaga ibyitso n'inkotanyi ubwo ku bantu bakuru bafite imyaka iri avance nagize amahirwe yo kugenda narindiho iryo joro bararyibuka yego hari hashize iminsi ibiri kandi ku itariki ya kabiri z'ukwa 10 leti General Major Gisa Rwigema arashwe bikurikirwa n'icyo kikorwa cyiswe ngo inkotanyi zafashe zishaka gufata umujyi wa Kigali burya hari ukuntu ubwonko bw'umuntu bugenda bukurura ibintu hafi ukabibona nk'iby'uyu munsi icyo nibuka ni itariki ni mu gihe kandi cya matariki turi uyu munsi abantu bazengurutse igihugu cyose bikoreye imitumba ngo bagiye gushyingura leta Gisa Rwigema ni nabwo ya ndirimbo igigaragara yagiye ivugwa cyane yahinduwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana niba ntibeshye ngo u Rwanda mukomere nicyo gihe yarimo ihitinga cyane ku radiyo Rwanda kandi dusubije abantu inyuma rero ya washaka kugarura amateka ibyarangije mu mateka itariki ya 4 ariko David ntago ariho turi bugaruke mu mateka nubwo byose bishobora gusa kuko wumva iyo tuvuze ijambo amasasu guturika kurasa nakugira gute mu karere k'ibiyaga bigari ukabona ko icyo gihe
uyu munsi tuvugana harashije iminsi ne ingabo za RPF inkotanyi zitangira urugamba kuba ari igihugu ikagitumba tukaba tukivuga amasasu mu biyaga bigari aho uyu munsi ingabo za FARDC n'ingabo za Republika ya Demokarasiya ya Kongo n'abafatanyije nazo bavugamo abanyatura APCRS n'abandi batandukanye uno munsi imijijemo n'ingabo z'u Burundi zihanganye n'umutwe wa M23 umutwe wa M23 nawo ufite amaelema bamwe mu bayigize abayishinze abarwana nayo abakomanda bayo bavuga ko bari bari muri urugamba ndimo kuvuga haruguru yego bwo kubohoza urwanda ariko barateganya kujya kubohoza iwabo ubu nabo bari mu rundi rwo kujya rwo kubohora iwabo ni ibintu ibintu by'amateka y'igihugu ni ibintu tabona kugira none uravugamo na FDLR mu ba allied mu bantu bafatikanye na FDLR yari muri mu gihugu yari muri mu ngabo za cyuje zarasaga mu mugi zarasaga ezirasagaho yego tubaye tubivuga gucyo ko nta makuru arabivuguruza so iyanshanoma ntabwo wayihakana burya ngo hari ibintu bidashobora guhakana mu mateka cyakurwana nabyo ngo bitsinde harimo na tire yego uri meki uriho waravutsura ko uzasaza urumva ariko n'amateka nanone yego wa fabrika amateka waya fojaringa ko ushatse amateka asigara ari amateka uko wayavuga kose ururimi wayavugamo kubihuza rero ntabwo ari igitangaza ntago birenze turi bigaruka rero nabona kuri Twitter by'umwihariko nka Twitter y'umugabo bita Lawrence Kanyuka hashize minota 20 ningahe atangaje ko ngo noneho ibitero leta kinshasa irimo kubagabaho yabishyize muri mu gifaransa yavuze ngo ni ibitero bikomatanyije ariko birimo gukoreshwa imbunda ziremereye mu midugudu bita Kizimba Muhongozi Nyakabingo kibarizo na kirungu aho niho nibaza ukira aho ngashasha ngo ni kuko ntabwo ari aha mu gitondo leta yakoye kavuga ngo ni ntuza ngo ni bazarendo bazarendo bagire ibunda biremereze hari tangazo ngira abonye ingabo za Kongo zashyize hanze uwo bita Lieutenant Colonel Njike Kayiko Guillaume avuga ati ntibababeshye mu bicurike ahubwo mu bicurukure muvuga muti M23 niyo yatangije intambara kuri twebwe yego harimo kwitana amagambo kuri intambara rero nibyo twavugaga aka karere k'ibiyaga bigari meki wagira ngo gashinguwemo muri red zone ni muri red zone oya wagira ngo gashinguwemo rwose umuntu ufata imiti hakurya ya 15 inderaze so David rero muri iki kiganiro kugira ngo twihute turite tunashe na turi kumwe na B&M ndetse na Rabin abo bose turafatikanya none mu rugo turafatikanya muri iki kiganiro aho tugiye kureba ubundi amaherezo y'ibintu nayaye Amaherezo y'ibintu Rabine je ravuga ngo M23 na abapadiri iyo ngivuze bantera amabuye na abapadiri ahubwo bavuga ngo na abapadiri na abafrere n'iki byose wagira ngo bize seminari nabahuje ku murongo we na B&M noneho Rabine byagenze gute Rabine ati ahubwo wowe na revera noneho ikintu na pasteur kubera ko nubwo B&M tutaramwakira ku murongo wa telefone asigaye afite ukuntu avuga ukumva ushatse wafata mbabare kubivuga ari inshuti yanjye impamvu zo ni inshuti yanjye uraza kwimubwira murabimubwira sinjye kukubeshya reka cyabanza kwimwibwira reka uze kwimwibwira ameze kandi imirongo ya gatatu ataraza kugira ngo aze kugifatira mu gakanu ubwo yaba akurikiye ni ugufata umuvugizi anuze wiri ngoma ugashyiramo n'abandi yabakurikiye inde wiri ngoma noneho Rabine we sasa Rabine wabaga akameze gutara Rabine ari hagati no musesenguzi wawe karakarakarakara nawe ni umufaransa ariko sha nyabona abakinnyi baba bari mu 10 mu 10 urahabona no muri no muri stade amahoro bataragira umuntu akaza akavuga turabona mana ukase nabi yaba njyewe niki ntabwo ari komiseri si umusifuzi si iki n'iki byose ariko uriya ukase nabi ndetse akavuga turabona ibintu akore uriya muntu ukagira ngo yabeze nk'umuntu uri mu 10 urumva ubufana so gufana ndavuga kurebera umupira kuri peluze ariko wowe uri hejuru nyine hariye so reka intambara ntabwo iboroshye David tujya twibagirwa abakunzi bacu ba Bwiza TV ijya mu kiganiro cyakozwe ejo intambara urebeho comment tubasuhuze rwose tubabwire tuti intambara urabingenzi ibaba inkomere nayibayemo ndi muto urumva wabuze uko rusya rumeze abimeze wabona uvuga intambara buriya nk'akantu navuga n'ikishakisha abo bantu dusuhuza uba ufite nk'umuntu w'inshuti yawe mwajyaga uvuga uti sinjya muri mese tutajyanye si byo yego ariko sha mu kanya ukabona yo niwe ugiye akavuga uti nawe urancitse ariwe twaganiraga ari mugenzi wawe nyine abantu bakwiye kujya bakwiye
akwiye kureka kujya bibeshya intambara n'ikintu gikomeye cyane intambara ni ikindi kindi mfashe inkuru ndabona mu kiganiro cy'ejo cy'uruvugiro n'uruvugiro narifashe ya Denis na ya Debio twakoranye na nange na Denis ya kandebe ze twa abantu bose ni hano niye yego iriho ngo majoro duri ngoma ya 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 rekane njire hano njire neza njire nabe duhusuza badukurikiye kuberako so ugenda mu gihe cyashaka reka turebe mutijima turebe Pacific muri Ohio tumwebaze Elijah tusuze Yuza wo Fidel cyangwa se Etienne suze mutijima dusuhuze Eric Danemark dusuhuze Modeste Chris Jen wageze kwa Marigoretti nawe yego Marigoretti abari ni number 1 kuko akenshi ndamwibuka cyane kuko akenshi baranakusuhuza inbox activity ikiganiro nagikurikiye ingofero zacu ariko sinzazibagirwa ngiye izangezeho ese izaho zakugezeho ngiyewe ntabwo ndayibona Marigoretti muzivuganire hanyuma tugasuhuza Damian Nkaka nzana zambara rwose hari munsi zambara imurebe kumeze ingofero ebyiri zangezeho hanyuma hari uwitwa Benita Gasore ngiye nayo narabuze buriya ntabwo namurenga hari Habyarimana Francois wasanga izanyu zaraje ntimujye kuzifata ntabwo yabimbwiye Fraterne akaza ruterana Gaetane ngiye kuri Fraterne uvuga uti Meki na Denis nkunda ko muhita mugusha ku ngusho kandi ikiganiro cyanyu ntikirambirana muhanana umwanya neza mu bwubahane ndabakunda rwose iyo mbonye muhuriye mu kiganiro numva mfashijwe naho abapinga kuri mujye mubareka agati kahiriswe n'Imana ntawo kahiriswe katereswe ntawo gahirika hanyuma ruterana hasa ati Meki rwose ngo toka kure Meki mureke azabona ukuntu ukuri gutsinda se nimumbwira umuntu warimo anyibasirana nanye reka kubwira wa munyige bati toka kure sinje kurya bakabya ashiramo nibindi wenda jya sinabikora kuko kubera uburyo umuntu aba ari mu kazi oya waranarezwe ntari aribyo takora Isengleto inshuti ya Denis nawe ndamubona ashyize hagatima Dias Connect ati mwakoze guhuza abagabo bombi nkunda abasesenguza ubwabo cyane ibyo ni byiza cyane bakoze diweli yanyu that is good wewe ugeze kuri nde yewe ngeze kuri Kansuze John Mpunga cyangwa se n'uwitwa wa mushuti wa Denis Twandera witwa yitwa Sefuko ngaruye buriya rero John Mpunga abakure aba muri Australia ashobora kuba ari mu bantu badukurikira baherereye kure cyane hanyuma umugabo Marite dusuze Mpatsi Bihugu dusuze Innocent dusuze Karemera dusuze Folde Feza dusuhuze Sadiki ndimo kwita bose nge ndimo kwita ku bafite ama commentaire yo gusoma yego aho hari umuntu witwa Ruzibukira Joseph uvuga ngo basesenguzi murabizi pe ariko hari icyo mwibagirwa heragise babwire abanyekongo barize nabaga nabaremo bavuga igifaransa kurusha na bene cyo abasirikare igisoda gifite intwaro ariko nta mpamvu bafise na urwanira amafuti ngatsinda urugamba bazakubitwa mpaka uyu muntu arimo kubitisha abantu banye Kongo wa Mahoro Martin akomere ndiho kubgayo Rashidi Eugene Nzaonimpa Kwizera Espoir na Emmanuel Seruhugu abo bose nibo dusuza Heritier ndatsikira Karango Yere Epiphany Epiphany yatwimye isoko yatubeshye byawe nk'aya mabati isoko rye ryawe nk'aya mabati twizera Yesu yego dukomeze Jennifer Cole anyuma hakaza Yuza akaza Mirance Mani irabona akaza usabye Mahoro Janvier ariko ari kirundi mbona kuri Facebook za Bwiza TV ubwitabire bw'igitsina gore abategarugori n'abakobwa buri hejuru cyane sibyo nkurikije n'izindi n'ubundi buryo nyambibona ku zindi mbuga kuko nk'ubundi mfite ama commentaire atatu y'abamama yikurikiranije y'abakobwa harimo uwitwa Odette Murangi ni wa kera urumva akaba yitwa Floride kandi waruvuye kuri Marie Gorette ubona ko atari kenshi rwose ari n'uwitwa Marie Louise waje Camille Louise na Monique ndabona Monique akaza Vidaste Rurangwa akaza Barutier Kaganza Justice Baziga akaza Anna Claire Ndayizeye Fideli Busagara nyuma akaza twirwaneho ubwo sinzi bari abandi akaza Jean Jean Pierre akaza twirwanaho iri amajyepisi gayo geze mu 23
ndaza kureka tweet yabaherutse ariko twirwane niba welcome kamasa adukurikiye ko mujya mufana mu Ventura ubwo ntago rimwe mu rwaho leta ivuga ko mufatikanije ndabo ni ibivuga ubwo bazabitubwira ngabo Ibrahim ngabo Emmanuel Chris Jean namuvuze Chris Jean namuvuze umunsi umwe nzagushakira welcome wo mu twirwaneho singizwaho Romel nawe nakomere hanyuma David Nduvarabo ngabo habyarimana ntago twamureka Francois namuvuze wamuvuze wa wundi madamu wajye atse telefone muri wamushiranye Wizi narya sindizi. Oya numudamu wa Habyarimana ajya butse telefone. Na ubwo nuko baba ikiganiro barakireba. Atugenda kuri bwiza kuko bataza kukubura. Jacqueline se wamubonye. Jacqueline namuvuze ndasirabo. Namuvuze rwose. Okay, bagira ibihe byiza bari hose badakurikiye. Rwose mudahari ntiduhari, mutamaze ntitumaze, mukomeze ko like, comment na share uko nibyo biduha morale zo gumya gushakisha amakuru. David, muri iki kiganiro tugiye gushyiramo B&M ndetse na Labin ndabona nawe iri ngoma mukanya amaze gupostinga ariko ibyo twanaganiriye mu kiganiro mu gitondo banza mwari mwavuganye twavuganye mu kiganiro gitondo twavuganye yabanje kunyandikira turavugana arakonfirmiga ko igitero cyabaye turavugana no ku murongo wa telefone mu kiganiro isanzure cyane cyane ko tumaze kwaga ku gicamunsi nabwo bigaragara ko hari update ya M23 binyuze mu buvugizi bwa mu ishami rya politike aho imirwano ngo ikaze irimo imbunda ziremereye mu gace ka Kizimba Muhongozi Nyakabingo Kibarizo na Kirumbu ngo bikaba bimeze neze ngo M23 ikaba ikomeje kugumana ibirindiro byayo Bosco yaje Bosco Bonjour, morning. Hazitezi Gifaransa rege pasanga na David. Baranse David. Osiga uvuga Gifaransa? Oya, yugarinda ndagihindura. Harya hari ahantu ba Vancouver ni muri Canada y'abafaransa cyangwa y'abongereza? Vancouver ni mu bongereza. Okay. Karibu rero mu ruvugiro turakwakiriye. David ngo yarakomisinze muhuriye noneho kuri ntuza platform imwe nanjye mpari ndetse na Rabin hari. Denis uyu munsi twamuruhuye. Kugira ngo abe ategura nayo ibindi birungo atu backing. Nishimiye kongera kuvugana na comrade. Ese munsi umubaza abashakira icyarimwe ukavugisha umwe dufite n'undi icyarimwe nicyo bitwara muri tekinike ugira gute na Rabin nkamuzanira icyarimwe Rabin nawe ndamuzanye uramufite ndi kumuhamagara araje muhamagara gusa kugira ngo B&M atazandeba nabi mukanya nari maze kuvuga yuko rwose ubundi twajyaga tujyana Rabin yaje twajyaga tujyana hamwe urumva Rabin yaje Rabin yaje ariko usigaye maze nk'umuvugizi wa M23 wungirije B&M byaje kugenda gute Yego Rabin ndakwakiriye wenda mukanya uraza kumusubiza neza icyo kiganiro icyumubajije araza kigusubiza Rabin uranyumva Hello Rabin uranyumva Yego ndakumva cyane Muriji. Rabin wo Muriji. Rabin wo Muriji. So turakwakire mu kiganiro uvugiye nk'ibisanzwe. Abakunzi bawe we na B&M abakunzi banyu bahora babategereje. Ngo bumve akari kuva ku mitima yanyu ndetse no muri mwebwe kuko ngo akuzi mu birigasesekara ku munwa niko bajye bavuga. Aja gatebe kanje gahora gahanaguye. Ntabwo Yego. Hanyuma uyu munsi turagira ngo tuganire ku ntambara yongeye kubura mu burasirazuba bwa Congo aho muri iki gitondo isaa 10 ngo habyutse hari imirwano ndetse hari n'abantu bamwe bavuga ko bamaze kwigwamo barimo abaturage ngo bahunze barimo barerekeza muri Sake no bari kwerekeza abandi bakavuga ati M23 yarakete imaze kwiruka n'ukubita Fare de Senyatura bikavuga ko hari n'umukoroneri w'umunyatura ngo ushobora kuba waguye muri urugamba ni generali ni zimwe biha nagomba kaba marishare nicyo kintu ako se wowe koko ni marishare nkuri twicaranye nimba ari ryo yihaye aho nyine narumva arabirabe ko neza
Oi, oi, abari na we koko ni combine di imobji bura asikura sa degute rushinge asikuvuga makuru at least two. Abari ava guhinga gajenda ke aka agashira isuka hasa avuga tumbaye general akabwira babyara umuryango we wose ati mufate imihoro tugende turaba general kuri koloneli tulitoka erego umuhaye ranka tuletea FIZ afazari afazari wa mwitamo afazari we byibura ya byibura ya bayarigeze ya barana kozo ni training ya wakati tulikuwa kwenda atakisa kare ranka ndabitabiriye we sabayikwiriye yari So ndabakire rero muri iki kiganiro muri iki kiganiro dutangire tuganira nuko nagira mu banze mushira impumu David reka wari mbahereza wundi atangire abambariza ku makuru ari kuvugwa tuyaganireho tuyasesengure turebe niki gikwiye ese bizahora gutya niki gikwiye kuba cyakorwa kugira ngo abantu babone amahoro ko mu gitondo twabaje buri ngoma tuti se ko muri kurwana babateye abaturage bari mu bice byaho muri bari kubaho gute ese barahunga bazamenya bekize ati baduhamagare abadafite nimero zacu kuri telefone atari ku inshingano zacu no kurinda abaturage kugira ngo babashe kubaho nubwo guverinoma yifuza kujya gute kubirukankana David murakoze cyane reka wenda mbere ndabazo ikibazo kimwe kuri buri muntu wese ndahera kuri B&M ndashaka kumubaza mu mbonize arabona kuko mu bintu by'intambara n'imirwano habaho uburyo bubiri bw'imirwano byo tudutera nshuma cyangwa intambara ifunguye B&A murabona intambara yongeye kwaduka ari urugamba rufunguye ari open war cyangwa se no reds no dutero nshuma ejo bizaceceka byongere bigende gutyo urabibona gute mu mboneza icyo kibazo kandi none asoza na rabina gikomereze intambara ari intambara ifunguye ariko leta yabayiretse kuyitangaza kubera itaramenya ikiyivamo ni intambara ifunguye kubera ko nanone ntabwo wambwira ngo kawunta insajensi ariko dutera ushuma ngo bateye rabini aratwaye ari yo ndiko ndakumva ijana ku ijana ndiko ndakumva hari uburyo uri kunyeganyeza mikorofone yawe ni ekuteri cyangwa uwambaye kuteri niwe ushobora kuba ari kunyeganyeza ahubwo nabo tuba turi kumwe ariko bararengana uraza baguma barengana ubona nta kibazo komeza B&M rero ari udutero shuma burya ni ba bantu bagiye bakohereza agakundi gatoya kakagenda kagasabotinga kakongera kakavayo kakashaka gukaba ubunejo bagarutse niba M23 kuko uyu munsi ngira ngo ndaza kuba ndi mu mwanya wahoze muri Rabine asaba M23 ko yakandi basinga uyu munsi nibategerereza aho babatera ikintu cyose kizabamo kizajya kiburemingwa ku baturage bari ku ruhande rwa M23 n'umuntu wese wakongera kugirira ikibazo mu enewe M23 yarimo ejo cyangwa yarimo mu gitondo bakayirasiramo ikongera ikaba igategereza ikibazo kiraba kiri kuri M23 niyo bavuga ngo yake akadivasinze kugeza uyu munsi kuko intambara ya bayidekarayemo aba leta so kutadivasinga na avantaje uba uri kubaha urababwiye uti aha mwibeshye musubire umukosore gutya ntabwo uri kwigisha uri ku rugamba yego kuko niba ejo baraje bakabona hari aho bibeshye bagasubira gukosora ejo bazagaruka bakosoye kinini kandi kizakugiraho impact kinini harimo rero abaturage bari buze guhunga bava aho warubarindiye baratatana kuko abaturage ntabwo bafite muhundo y'ukuntu bava mu ndewe bari barimo bagenda kiborera buri wese acukwe abaturage uri bupfe arabazi ubutani basinze
ibi ndabivuga nkanje arabazize ko turi utadivasi tutavuye mu mwanya kugira ngo kuko niba umuntu aguteye ahantu ukongera ukamutegerereza uri kumuha amahirwe kugira ngo akumene ibiruta ni iki urahindura nawe urimuka ukamutegerereza imbere abaturuka so kugeza uyu munsi rero ntabwo nzi ngo wenda yaba yadivasinze cyangwa ntiyadivasinze icyo nasubizaga cyane icyo ngicyo cyo kuvuga ngo intambara irafunguye cyangwa ni ibitera ushuma iyi ntabwo ari ibitera ushuma ntabwo ari kontayensi agensi ni openi wo reka twumve icyo rabiri nawe abivugaho ariko tutaramwumva ubu dushakira turi bukubaze nk'umuntu wanyuze muri komandoma ya M23 ya mbere uraza kutubwira Kizimba Muhongozi Nyakabingo Kibarizo na Kirumbu hasobanuki ku rugamba rurimo kuba uyu munsi gicyo hadushakira rero Rabine nawe watubwira urabona yari intambara yeruye cyangwa ni bya bindi kandi werekeze no kuba abaturage uyu munsi none bagumya muri muzunga bizarangira ryari bizakomeza gutya komeza ya aya murakoze cyane ubwa mbere ndashimye biyande muko yahavuye apa mu bupasiteri yari yinjiye mu cyo agahapa ampambya muri wa mugwe mama ndi mwamye muravuga ngo turi bagasho za ntambara twe na David ubwa mbere bwo novuga nti uko turi ko turabiraba ni ntambara yeruye mu kirundi niko bavuga ngo intambara yeruye ni n'ikinyarwanda nta kibazo ya birakora byose ni ntambara yeruye usibye ko turindiye uko M23 iza kwifata kuko kugira intambara ibi yeruye biza kuvana n'uko M23 wayifashe nimba bo itera nk'uko bagize iminsi bayitera ikagumaho yari iri ntiyadivasinge ishobora kuba intambara yeruye igahinduka ibitero shuma by'uko FARDC n'abambari bayo bariko baratera mu birindiro bya M23 bagahava basubira inyuma mugabo niyo M23 yifata nk'uko ari yatewe mu rugo igakwirikira iyo umwazi yajya ava kugira ngo imuherekeze ko muri mushikane hahandi mu Nyarugero yahora rero turindiye kubona mbega M23 irifata gute irabaherekeza irabashikana sake ejo naho tubumve hejuru ya Bukavu cyanke biragenda bite icyo nicyo kiza kutwereka ko ari ntambara yuguruye yeruye cyanke ari ibitero shuma oya urasa n'uvuga uti niba ari ntambara yeruye cyangwa niba ari ntambara iteruye birategwa n'uko M23 iri n'igisubizo iri butange ahunge n'umuyaga Dabin uhunge umuyaga microphone yawe yo kureba aho umuyaga uri guturuka ya nagiye kure y'abantu none naho habaye umuyaga nge ndabe nicare hasi yego gerageza nta kibazo komeza ya nareko mvuga rero nti biterwa n'uko M23 iza kuba ibyifashe niyaguma ivuga ko iri kwidefanda abanyagihugu bahiri yego biraza guhinduka ibitero shuma koko n'ejo FARDC izogaruka itere yongere bayisubize inyuma bagume hahandi ntihagire uwa defensive muri ijo gihe njyemba mbona ko bibaye nk'ibitero shuma mu bisanzwe ikindi kandi mwibuka nuko muri iyi mirwano yabaye mu gitondo byavuzwe ko ngo M23 yari yambuwe uduce tumwe na tumwe byabaye irongera tena iragarukira tubaka iranabirukankana niko aya masaha turimo niko bihagaze uyu mwanya nende nizo update twaha abantu uvuga ngo M23 bimeze nk'aho iri gukora self defense niko defanda iranwa ngo uvuga ngo iri kwirwanaho mwebwe wowe urabona ko M23 ishobora gukora iki kuvuga ngo igihe byagumya gutya biragumya kuba nyine ubwo ni muri self defense kwirwanaho tu aho ndi kugira ngo batahankuze tunakwaga gusohoka mu nzu urimo tu tunangoja tunasema
Je nibaza yuko ico kibazo naye nabatumye ko mu kibaza wiri ngomba uno munsi mwavuganye ngira mwatibagiye. Kiri muri mu wa mujo nababwira nti mu mumbarize mbega abari komana abari sake nabari ukapubo nta mutekano bakeneye ko bavuga ko bari ko bafatira umutekano abari ko bawuburabutswa na FRDC. We avuga ko we avuga ko icyo kibazo nigeze kukimubaza avuga ko bo icyo barimo ari ukubahiriza amahoro gukurikiza ibiganiro byabo kuri bihugu kandi ko ngo bo badashyize imbere intambara ahubwo icyo bashyize imbere ari ibiganiro ariko muri iki gitondo yambwiye ko mu kiganiro twagiranye avuga ko noneho ubu ngubu babona ko leta ya Kongo ishaka intambara gusa ariko wo icyo bizeye n'insinzi bagomba kuyitsinda uko byenda kose no kurinda abaturage ibyo nuko ubwo ngubwo ni bimwe ndababwiye rero nireka turindire inge nibyifatamwo kuko urumva ko nabo nyene batwemeje ko baza kwa defense inga ibyo ibya self defense bakabishyira hasi oya ntabwo yaza avugamo kwa advancing kwa advancing nekeza ko iwe yavuze ko bagomba kwirinda so ntabwo yavuze mu mvugo zisa nkaho zidasobanura neza yego abo uburyo rabina bivugamo uburyo buri nabwita ariko buri burasawundi burapika ntabwo wigeze bavuga kwa divasinga yavuze kwirinda ariko ntiyavuze kwa divasinga ariko mu by'ukuri buri wese arafite kandi n'abasirikare bakoresha n'abantu n'abasirikare bahagarika ibyo bitewe kuri abantu nta muntu wavuga ngo ndamukubise ngo reka ntegereze ko aza ndebe kuko ari bugaruka akanyica ibyo ni iki kubita umwanzi nkamushorera umukuri iyo yari ayo umushorera umwe unamurenze aho yavuye ubwo ni bwo burinzi bwa cyane hanyuma murebye isura y'urugamba ruriho aka kanya ndavuga imirwano ihari bari ku gice kimwe leta ya Kongo cyangwa se igice cy'abantu begereye ubutegetsi bwa Kongo baravuga ko ari Wazalendo yateye iri kurwana na Mouvementura ndetse ngo yayirukanye ibi murabibona nk'aho atari ikintu cyo kujisha cyangwa se kugaragaza ko kwikuraho ibijyanye n'ibiganiro byabo kuri bihugu bigaragara leta ya Kongo ihagaze mu biganiro byabo kuri bihugu ariko ntibirimo ukwibaza Wazalendo ni bande ese ni Mouvementura nigumya gutezwa aba Wazalendo ntibizimisozi nyine ni imisozi iri aho ngaho imisozi miremire yaho za gace ka za Kirorerwe kandi uko kuko na Mouvementura yo ifite ibifaro ni ukuvuga ngo idafite ibimodoka rero n'ubundi ibirwanda ko yabanza kugera ku musozi ikagera wowe nk'umusirikare ufite umusozi usobanuye so sorry kuba nkwise umusirikare ariko urabizi bya gisirikare so wowe nk'uzi bya gisirikare urazi icyo umusozi usobanuye mu ntambara rero Mouvementura iyo misozi nyine igomba kuyirinda mu buryo bwo kurinda kicana icyo ni kimwe kandi challenge Mouvementura ifite nanone ugomba kwibuka ni uko Mouvementura iri kurwana ifite undi aduye indani aho ngaho muri kicana kuko ntiwamenya ngo uyu murundi yajeje kuyiha misiyo uyu ari kuyiha kuko abarundi bari mu ntambara deja turi kumwe kuko naho abaturage bari kwerekeza bakoze gicanga abitwa ngo ni yasebe ari muri kicanga n'ubundi bibaye babonye umusirikare umwe Mouvementura wananiwe bamutera agafuni kuko bari ku rugamba rero aho ngaho iyo misozi bagomba kuyirinda kugira ngo barinde na kicanga n'abaturage ba kicanga none se biyandemu ko abaturage ubu aka kanya yaba ku ruhande rwa leta ya Kongo n'abandi bantu bakurikirana ibyafi baragaragaza ko abaturage benshi bari guhunga bagana muri kicanga ntibiruze kuba challenge kuri Mouvementura nuvanga bari kuva kuri ya misozi yose bari kwerekeza kiriya gice cya gicanga kandi noneho niba wumvishe ibyo bari kurwana na Mouvementura barimo izi ngabo za FRDC n'abandi bose baravuga bati tutabapiga mpaka twende kicanga barabageza kicanga na kicanga bakubitire abatu
abaturage barerekera kicanga kuko buryo kicanga hari na Monesco ariko buryo nta nubwo bari kwerekera kicanga kugira ngo bagume kicanga bo baba bahunga bavuga bati tugeza bwiza kicanga ari Monesco Monesco ikabafasha iki se B&M ningaba sababa ariko Monesco irabafasha iki ko Monesco muri raporo ejo bundi umuyobozi wa Monesco wiriya Monesco uriya mudamu yavuze ko muri mukanama ka UN kumutekano yavuze ko ngo icyo bakora ari ukurinda impunzi bakazifasha guhunga yavuzemo Rabin ajya akora kuri noza ajya akora kuri minute mu gihe atari kuvuga yego yego yadufasha nojya kuvuga urongera ukore kuri minute ugarukemo yego good yego now is okay Nuvuga ngo ejo bundi uriya yitwa nde Bintu Keita yavugaga ko ngo bafasha impunzi guhunga neza mu mahoro kuba impunzi zerekeraho Monisquiri birafasha iki aba bakongomani ese bira nubundi ko bafatiye nkunga nyine bafatiye nkunga ngo bakiye nkunga yababwiye iyo ngiyo bavuze batanga ayaye hanyuma rero kugufasha guhunga neza ibi icyo twabazaga ibi ntibiza kuba agatogo abaturage bari kwerekera noneho hari M23 cyangwa se nabako hari ha position zikomeza M23 Fides na iri gusunika ijyana igi ntambara yakomeza igenda igiye yegeye ariko ntiyigeze asunika yagerageje ariko ntiyasunitse ubu ngubu turi kuvugana twibukiranye ko intambara ikomeje so Rezivitaziyo ntambara wenda tuzazumbejo. Ntabwo mpamya ko M23 ari abantu baza bakarasa uyu munsi bakongera bagahindura urutugu batirasana. Niba bari umufasha imyanzuro yari wese akavuga ati wakati nitafata pesa nitawahisha iyi hari confidentiality mu bakafanya wiki mbili peke yake nigeze ku confidentiality ivite mu baturage muri ibi bintu tungirifanya ni confidentiality yavuye mu baturage urita munsi bari biziriye mu EAS mpaka leo EAS kamate na mnajua historia yetu na ubuga baturage bari harija bari babonye ko EAS yifatanije n'ababica kugira ngo bakomeze kubica kuko EAS igihugu cya EAS kiri muri EAS cy'u Burundi cyafashe enewe cyari cyarahawe na M23 kiha leta kugira ngo itegurire nk'ibitero kizana n'abandi basirikare bavuye mu gihugu ndani baza gufatanya na leta buryo abaturage icyizere cyabo cy'amahoro bashobora guhabwa n'abana babo yarayoyotse byibura 50%. Yego noneho rero nibi ngibi by'intambara zikomeza kusa zitera Jewe ndavugana n'aba baturage. Abaturage n'utagiraga nimero yanjye ngira ngo baragenda bazihanahana bakamvugisha. Abaturage bafite ubwoba. Yego. Uya benshi nanjye bo twavuganye bagenda bavuga ko bafite ubwoba. Nireke kurwanira mu ndaki. Abaturage bafite ubwoba. Abaturage bafite ubwoba bw'uko EAC niba yamaze kwifatanya na bafite ubwoba EAC niba yamaze kwifatanya na FRDC none barumva ngo na Gikwete ngo ari Kinshasa niba ari Lumumbashi nubwo turibuze kumugarukaho natwe muri kiganiro mwe munabitegura kuko nawe uri ngoma yavuze ati kuba Kikwete ari hariya 2013 si 2023 ariko na 2013 twabarasaga tutanyeganyega ngo turi muri ceasefire tukarasa ntitwadivasinga ngo turi muri ceasefire tukarasa ntidukabe ngo turi muri ceasefire bakenderanya tukabaza ibyo tukagumaho aho wabajibirije inshuro nyinshi ni naho baciye bapfumura binjira so ntabwo rero ibingibi jyewe nk'umuntu waba ufite isomo yakuye mu kurasa ukaguma mu ndake mu kurasa ukaguma muri ewe nabwo ari M23 ngo adivasting icyo ni kimwe abasirikare batamurare ikindi cya kabiri abaturage batamurare icyizere barabagufitemo kikagenda kigabanuka
mu gihe wa wundi we ari kubaka icyizere yerekana ko hari abaje kumushyigikira yifotozanya n'abantu bafitanye amateka yo muri iryo shyigikirana ibyo bigenda bigabanya imbaraga mu baturage ndaguhamiriza ko hari umuntu uhunga ibyo ngibyo byose iyo biba ejo bundi barwana ejo barwana bakadivasinga ubutahunze uyu munsi impamvu uyu munsi wabonye bahunze nuko icyizere bari bafite ejo bundi babonye nta kibaye babonye umuventure yarashe iguma aho yari iri itadivasinze gushorera duyi igende na kabe aho yari yavuye niba ajya gupanga pangire hirya abaturage batangira gutekereza guhunga ibyo byose rero ni feriya yo gupanga kuguma mu mwanya umwe nubwo ejo nari ndi kuvuga njye mbavuga nkavuga nk'umusirikare mbavuga nkavuga nk'umuntu nanone utekereza ese M23 mvuge ngo ikwiye gukora gutya nayo irabizi ikindi nanga ko amagambo yacu ashobora gushyira ku gitutu abantu uhereye ku by'abaturage bari kukubwira uhere ku byo abaturage ari kuvuga nibyo biri gutuma ubasha kuvuga ibyo ngibyo kuko nanye nkurikije uko ejo bavugaga nuko maze iminsi uvuga imvugo irahindutse I'm stressed too umuntu umwe araguca ngo ati su ati natwe baratwishe nkuko bishe runaka abantu byagenze gutyo ubu ngubu se none uratubwiye muratubwira iki hariho iki noneho hariho iki noneho nanjye ni kubabwira ndetse mwabajije ba viongozi bari hafi yanyu aho ngaho ko bafite plani nziza ariko ahita kubaza ati plani nziza yimuhire so bi ubu rero ukurikije style ya M23 iri gukoramo nkurikije uko byumva singiye uko niba ari kurwana niba ari kurwana ikaguma mu ndake birashyira mu kaga abaturage nayo kubwayo okay ukira aho ngaho ukigira reka tubaze Rabin urabyumva gute Wamutinze ntiwibuka. Niwe wamyitwinze. Hello. Yego. Urabyumva ute ibyo Bosco avuze. Je nibaza ko ibyo Bosco avuze yavuye abajyewe aba nka jyewe kuva ibyo nari ko ndavuga icyo. Gusa. Bi abanyagihugu wibuke yuko M23 ikirasasiriza abanyagihugu ibabwira ngo tuzobarinda nimugume mu byanyu nimugume ngaha hafi yacu twararahiye ko tutazosubira nka demilitareze gusubira inyuma mugaba bakabona barongeye gutegwa baratewe barongeye guhunga icyo kintu rero umenye yuko umunyagihugu kimukura umutima hazogera igihe nkuko BNDM yariko arabivuga abanyagihugu batakarize confiance M23 bavuge bati bama baduhenda ngo bazoducunga hanyuma umwasi akaza akadusanga mu birindiro akongera kuturasa tukongera guhunga none kwa gucungwa kwacu kuri hehe rero nibaza ko M23 ako kantu yogakosora muri rusange M23 ni ishyirasi intwaro cyangwa se ikomeze ibyo igomba gukomeza kubera ko kuguma hamwe Bosco aduhaye experience yabayeho uko baterwaga bagaragara hamwe bakagumana ahantu habo bizakurangira bagiye Uganda bagiye abandi bagiye Kibungo nibaza ko niko yavuze bishobora kongera amateka ashobora kwisubiramo abaturage ba Mushaki nabo bahati yabahagaze imbere ababwira bazabarinda nta na santimetero y'itaka bazatakaza kandi bazabarinda abaturage ba Mushaki ibyo nanjye narabyumvise kandi bwari ubutumwa yoherejwe na Makenga na General Makenga very nice abaturage ba Mushaki inkuru ni iyindi so M23 rero niba Mushaki irimo abazarindu niba kuremo niba reti ivuga ko Mushaki imwe abazarindu mu betwa niba kuremo noneho ibaze ukira aho ngaho ugikomeje umuturage wagiye mu nama ya yatumwe na M23 ubu ariho gute ariko nabo of course niko abaturage bo muri Kongo burya n'abanyabwenge tafashe
Ya. Mu bigaragara David ari kindi umva babaza abantu bagabo. Ubwo bavuga rumwe, ubwo uyu munsi bavuze rumwe. Kandi si ukuvuga ko batavugaga rumwe n'ubundi ariko ubwo munsi bumva ibintu kimwe. Nagera ku cyo umuntu yavuga ko itangazamakuru ntago turango twari entertaining abantu nk'abogeza umupira. Hari leta ya Kinshasa ifite abakurikirana bituvuga. Ari mu bintu dufite abakurikirana bituvuga. Bose senta ya buri wese yaba Kinshasa yaba M23 ni umuturage. Ariko hano reka turebe ibintu bibiri. Niba umuturage aho umuturage ahunga yerekeza, sibyo? Hari ubutumwa arimo guhereza uwo ahunga yerekeza, sibyo? Niba yerekeza ahari yerekeza kuri leta ya Kinshasa, arashaka ubutabazi. Bari kujya ku mpande ebyiri, harimo abari kujya kuri leta ya Kinshasa, abandi bajya mu bice bya M23 irimo. Ubwo bose barashaka ubutabazi. Ariko bivuga ko harimo n'abahunga bashobora kugenda bakicirwa mu nzira, kubera ko n'ubundi mu bice byose byari birimo M23 abaturage n'ubundi baterugana Nyatura za FDLR zibasanga mu mirima yabo, ntabwo mu bisaruro ashaka ngo kwanza muri byitso muri nyenzi muri kindi kimeke. Yego. Aho ngo none ndiriye. Yego. Handi kintu gihari muri Kongo kicisha saba turaje barambiwe akajagari kabarwana. Leta kicisha saba. Niko tulianza kuambia tunasema mukatupiga vita. Leta kicisha saba. Defender was. Ni irwana isavinga. Abaturage. M23 irwana isavinga abaturage. Ariko niba burimo bose bagiye kumana n'inzovu n'ibyatsi bya inzovu bizirwanira. Hakintu ntago biza kugenda neza. Kandi giye bose azitanira abaturage. Oya angaha wenda twese turi mu kiganiro ntabwo turi kubaza Bosco namwe ni mubishaka mutubaze nawe Rabini nushaka kutubaze. Ubu ikiganiro twese tukirimo bashobora kuba harimo ndi mu guhamagara. Ya wongo ntago tumwitaba. Ikiganiro dushobora kuba tugize wamukura ku murongo kugira ngo tumukwe. Niba izi nzovu zirwanda kandi zigagumya kwishimira imirwano iri ahantu hamwe si ukwishima ariko bakavuga imyato kwishima mvuga nuvuga ngo bararwanira hamwe nyine urazo ntere ngutsinde ngutsinde ugende cyangwa nze nkutere nkwirukane wongere ungarure abaturage barabahe nibyo abantu bigoma nkubara muri goma uzavuga ati yahagarambwa ati mu by'ukuri turiho mu bwoba umunsi none turibaza ngo niki kijya mbere urerekera hehe kuko ugaragaje igitekerezo for example ugaragaje igitekerezo ati ngewe ndandikuru ndumva ibyo bimemento rirwane ari ukuri undi nawe ati ndumva FRDC nuvuga ngo hari ikintu kigushyira abaturage mu cyeragati hari igihe umuturage w'igoma yumvaga yifuza M23 ariko n'ubu ngubu kandi ndabihamya ko bayifuza baracyayifuza ariko agakosa gato cyane kateza M23 n'uwabunaga na kutayifuza kubera ko M23 ikomeza kugenda ipfirwa ibice yari yarafashe ikabipfirwa mu buryo bw'ububandi nka buriya leta yakoze nayo ikituririya bakajya bayitera igaturiya ikamera nk'iyananiwe kwidefendinga no kwisubiza ibice yari yambuwe mu bubandi igaturiya gusa ntigire icyo ikora murahije ukuri ko abaturage bazabura werekeyo kubera impamvu yo kuvuga ngo ese turahungira kuri M23 nibaza kuyihakura kwebwe dupfe tuzira ko twayihungiyemo kuko abahungira aho iri barapfa iyo hafashwe abo baricwa kugira ngo leta ize kuvuga ngo aba baturage bishwe na M23 twasanze imirambo y'abaturage bari barishwe na M23 abaturage nabo icyo ngicyo banakimenye ko leta iramutse ifasha M23 iri ugomba kuba ibitambo namwe murabizi simbaciye intege kugira ngo be guhungirayo ariko M23 ndayikangurira kugira ngo kuko agiye iburyo ntabwo ku kintu cyerekeranye n'amaraso y'umuntu ngewe ndi ikindi ntabwo mpacaka umuntu umena amaraso y'umuntu uwo ari we wese niwe baramubonye nawe yica abandi ni akazi ke afite urubanza rw'imana ye rero M23 niba itagiye ngo ijye ibuhoza ibice iri kwamburwa mu bubandi ku bwayo barajyana igice nayo ku bwayo igahita bahereza amverope y'icyizere abaturage bari bayifitiye ntijyane igice cyo mujyane n'icyizere abaturage atari ukuvuga ko banze M23 kuko M23 ni abana babo ariko ngire nte nemere mbapfire se abana banjye koko cyane ko urumva Bosco ukiri aho ngaho ibyo twavuze baravuga ngo turabarinze muri mushakiri muzongera kwamburwa amatelefone yanyu
teka n'umutekano nta bariyeri ntaki ntaki naki siko bavugaga butumwa buragenda bugera ku baturage baturage bakoma mashi urabyukangira ngo ari no yabaje ati umuturage umwe bahati yabaje ati nti mwari mufite ikibazo cy'abantu bambura n'abantu bagira gute ati anabereka abayobozi ati mujye mubaza abayobozi banyu ati tujano kubarinda kubashakira amahoro aba bantu ubu ngo bari hehe icyo nago twagisubiza twebwe byana tugora kugisubiza muri ya namba ya gatandatu nababwiraga ejo bari mu kaga yego ikindi kiyiriho rega eh niba M23 ariyo yahaye abarundi hariya uretse ko abarundi nabo bakeneye isomo ry'intambara ariko nubundi bayijemo abasirikare ubundi bafitanye amasezerano ifitanye amasezerano leta y'u Burundi ifitanye amasezerano leta ya Kongo mu bijyanye n'umutekano no gufasha igisirikare cya leta ya Kongo rero M23 nive mu gipadire nive mu gipadire niyisubize mushaki n'ahandi hashoboka niyisubize za rubaya niyisubize muhanga niyisubize igice cyose yari ziko yari ifite mbere yuko ihereza abarundi agace n'akamwe niyisubize hose kandi uzayihatera izamushorere musubize aho yavuye inahamurenze nk'uko mbere yari imeze yego naho ibitari ibyo M23 irimo irafasha uyisenya gusenyuka irimo iramuha umusaga kuko guturiye akaza akakurasa arimo arakunyeganyeza ariko mura n'abana n'igifaru barakirasa kigasenyuka nkanzi k'umuntu urimo urategereza iki kugira ngo yerekane ko ashoboye abanza guca imbaraga mu baturage abanza guca imbaraga mu bantu bawe abanza ace murare mu basirikare turiye hamwe nta kintu bivuze rwose kuko yarashwe yatewe yakidefanze ikuraho threti ikuraho igite tisho yose mu gisikare rero babyita tisho threti pasori wanayita tisho tisho yakidefanze ikuraho tisho yose yego hanyuma noneho tugiye kuri tisho yote ambayo iko karibu yayo okay ikagenda ikakaba nayo ikamenya nyine ko imekinze safe zone kugeza ryari se ni ikibazo ikindi kintu gihari ubona ko gitenda urujijo leta ya Kongo ntiyigeze itezuka kugwagara ku mujyo wayo kuva uru rugamba kuva izi ntambara zatangira kuba mu gihugu cya Kongo iyo yaramye ivuga ko itazigera iha ibiganiro M23 kandi M23 buri munsi Rwanda ivanga itegereje ibiganiro leta ya Kongo perezida hanagiye hose nicyo kintu avuga wenda yego na Mobutu niko yarwanya avuga yavuze ko yemeye ibiganiro bageze kisangane nabo barabyanga na Kabila niko yarwanya avuga rero nta n'umwe wemera ibiganiro utaragira kugera so M23 niba ari amahoro ishaka niba ivuga ko iyo itekeneye kurwana ubundi umuntu udakeneye kurwana bakaba baravuze mu birunga akaba yagezeyo kudakeneye kurwana cyo bategereje iki muri Masisi yego hanyuma wenda tugize duhise tuzamuka ku kintu cya Kikwete wiri ngoma aragira ati Kikwete yaje muri Kongo ariko bumve ko 2013 tari 2023 ibi ni bya bigaragaza ubwoba M23 yabagiriye uyu Kikwete imutinya y'ikisubira kwa imahita igenda oya wabukabije wabukabije tujye mu busesenguzi turebe afite ingabo se mutaraza guca Kikwete nanje muri amijambo yego rwose yego turari guhaye uranarihorana mugabo ya murakoze nagoma ndababwiye yuko intambara y'ubu ya M23 na FRDC itandukanye cyane n'izindi zagiye zirabaho kuko ubu ubwa mbere baraje bakiri uhereye mbere no kuri CNDP yo kuri Rurangunda ibyo bahora bemeza abanyagihugu ni bya bindi nyine by'uko baje kubacungira umutekano baje kubarindira umutekano ubu rero bararindiye tufate nk'umuntu akuze yabonye intambara ya CNDP
akabona ya M23 ya Demilitarize akabona ni ubu ikintu bo mwemeza abantu muri M23 yuko ubu bitandukanye n'ivyo yagiye yarabona ni giki urumva abanyagihugu bahora mu rugijo nico gituma niyo bihenda bakavuga ngo bariko bagira self defense hanyuma FRDC ikongera kwiga izindi strategy kabatsimbura kabasubiza inyuma bizogora nako M23 izosubira kuvuka kuko imigwi iguma ivuka mu gihe batarashika ico baburanira ico bagwanira bizogora ningene basubira kujya mu banyagihugu kubemeza ngo duha abana banyu baze ku rugamba kuko dufise ivyo tugwanira kuko bazobabwira ati mwebwe muhoruko muri nk'ibinyugunyugu uno munsi muragurutse ejo barabazimije hirya ejo muragurutse ico kintu rero M23 yakwiye kukiraba kuko abanyagihugu bariko baraharuhira bama buca bacungurwa baheza gucungurwa bakongera gusubira mu buja inshuro zingahe urumva ko bitegereza byari bigeze aho bijya kwa kadomo muri kuri M23 yubu bagashyira kwa kadomo insinzi barondera bakayerekana bakavuga ati tugomba mbega tugomba gufata igihugu cyose tugiha umutekano mbega ahari imbago z'intara bakevye ku Rwanda bakazomeka kuri RDC nizo tugomba gushyiramo umutekano ziri mwabi wacu bakacerekana kikajya habona abanyagihugu bakamenya icyo bagwanira hanyuma bakaharanira icyo babona abanyagihugu bakaruhuka kuko hariho n'abantu bamwe na bamwe bavuga atari ko M23 ishobora kuba idafite ibyirwanira idafite umurongo wenda ihamye irabifite ibyirwanira kuko wenda kuba babasha kubibona hari abantu bari mu buhungiro hari abahunze birahari ibyo umuntu abibona ariko akeshi abantu bakinzuva atari ko umuntu adafite umusimamo kutagira uhagarara nigeze kukibaza bisimwa ndamubaza ariko nyakubahwa perezida bisimwa hari abantu bavuga ko dafite umusimamo mudafite aho muhagaze kubera ko uyu munsi muraha ejo muraha agiye kukisubiza arambwira ngo umusimamo barawufite ngo biragaragaza ku byo bakora ngo nyine urumva ndaza wenda kukagaraho bakana abantu bakumve ariko ukurikije ibyo uvuga wa mugani urabona uyu munsi hari urugamba ejo rurarangiye uyu munsi turemye tugiye kubahiriza ibiganiro tutatumiwemo ibiganiro abo mwabisabaga babivuyemo urabona ko ninde uhomba nta wundi ni umuturage nta telefone n'ubundi turimo kuganira ku musozo w'ikiganiro ariko nagira ngo nubwo atajya ukiyoboye arimo kukiyoboye nagira ngo aka kanya duse n'abakora agatimu kameze gutya mumfashe B&M urimo kudukurikira twumva cyane aka kanya nagira ngo B&M mehe task asa nk'uvuganira umuturage ubaza M23 ari mahama ari nyabihekeye muri Gatsibo ari ha handi ni hafi ya Nyungwe hari abantu baturutse muri Kongo Kigeme ari Gisagara use nk'ubaza Makenga rwose uvuga uti ese M23 nk'abarwanyi muhanira kuzaducyura mbega ujye muri abo maranga mutima yabo nk'ufite amatsiko adafite mikoro hanyuma na Arabine ase nk'umuntu uri ahantu M23 agiye isiga ibirindiro muri Rotre nawe ase nk'ubariza uwo muturage uhari ndetse n'uri za minembwe n'iki byose ariko abaza Afande Makenga mwese murareba Afande Makenga mu maso mwamubaza iki ubariza uwo muturage none duhereye kuri B&M reka mbanze ariko mbanze nababwire ubwo tuvugana nonaha umuntu umwe uri busisaranyambitse yarambwira ngo M23 yafashe Nyamugori Nyamigabe n'agace ka Honore mu birometero umunani hafi y'ibirometero umunani w'icanga yego ni Honore ayo makuru kayitwa nayatanze n'ubundi wenda ubwo hari ukuntu utari hafi yantuze ariko ariho muri aka kanya ni amakuru arimo yatangajwe na Laurence Kanyuka umuvugizi wa M23 mu ishami rya politiki ariko noneho tugiye ku kiganiro urakoze cyane ngana kutwapudetinga sa nk'ujya mu ruhu rero muri body y'uwo muntu yego ariko noneho utuduce twose bafashe uduce bari basanga yego tubabyita gufata babyita kuri bera uko n'uduce bari basanganywe umwanzi aratubakuramo so baturibeye n'ubundi bo reka noneho mbaze ikibazo nk'uko wari umbwiye nabaza Makenga nk'umuturage uri Kigeme uri mu nkambi ari nako baza leta ya Kongo balancing kugira ngo ntitubize kugira yego
leta ya Kongo yibibona igisubizo yarakibonye mu myaka 27 aba bantu bamaze birukanka leta ya Kongo yo inyungu yayo nuko aba baturage bapfa bagashira iyo yabari kugurizo kuko ta nyungu ibabonamo na noya niho umugabo umwe yigeze kumbaza mwese ubundi buri akongo iradukunda ngo turimo abantu bangaye bazanatanga nayo majwi yo gutora ntabwo ngo tubonamo nk'abantu kuko nta nubwo twebwe dushyitse kimwe cy'icumi mu matora nta bikeneye nta bishaka yo ntacyo nayibaza ahubwo ndabaza abana babo abana babo bahagurutse bagiye ku Rwanda ababyeyi bagatanga abana abagore bagatanga abagabo babo bamwe mu bagore badafite b'abapfakazi bagatanga b'abakobwa bakobwa bari batarashaka bakajya ku rugamba bati turwanirire ababyeyi bacu batahe nubwo ngiye kubaza ndabaza ngo fandi ko muri kurwanira hamwe aho bagomba gutaha harabonetse batahe icyo ni ikibazo bajije fandi makenga Nyamitabo nabo mubatekerezeho kandi mutabara ababyeyi babo n'imiryango yabo munatabara agace k'iwabo nubwo ari mu nkamba afite ibyo akeneye gukorera iwabo kandi yabihakora ari uko ari mwe muhari njyewe ikibazo cyanjye cyari icyo kuri afande hanyuma Rabin hagati aho ngaho na mugera Rabin tukimushaka nawe ndabona ari umyutinze narindi mu muyaga nanse kuvuga ndi mu muyaga yego yego mwavuze muti tubarize aba abantu boba bari muri ibyo bice bari mu nkambi bari mu bihe muri ibi bihe by'imirwano ariko mugisa mu gihande mu Ventura asize mu gihande mu Ventura asize nashaka je nahande mu Ventura bitigeze igira ariko bavuga babaza fande makenga yego nibyo nk'umunyagihugu dufate nk'ubu ari Sake cyangwa ari Goma cyangwa ari Minembwe cyangwa ari Minova ari mu magogwa ya za wazarendo n'ibiki byose na polisi kuko na polisi y'igihugu ndamaze kuba ndakora nayo ibintu bidatomoye neza haba mu gisagara Goma haba hehe hanyuma tukumva ko M23 wa abari za chanzo abari za bonagana abari za mweso bo bamaze gucungurwa kandi natwe tukaba tuzi yuko mu bana bacu bariko baragwana muri M23 hari mwabi wacu bemeye gutanga ubuzima bwabo bemera kuvuga bati tugomba tugende turabe ingene tworuha tukacungura ba mama na ba data nabo tuvukana none muri iki gihe ko twari tuzi yuko mutewe muzokwivuna mugashika no ku mitumbi wacu ubu tukaba twumva aho mwagarukiye ariho mwahagaze none naho igihugu mwashaka gucungura kigarukira twimuke tuze muturonderera amatongo za rucuru zabonagana canke mwotuha garanti yihe yuko muzoducungura natwe vuba kugira ngo mudasanga twishwe n'abana bacu ikindi kibazo gikomeye ndumva nobaza mvuga ngo mbega ko 2013 mwagarukiye Goma mugasubira inyuma hanyuma abantu twari tumaze kugira icyizere yuko tugira ducungugwe abandi bacunguwe hanyuma n'abari bacunguwe mukabasigaho
mbega ubuho icyo twemeza yuko muzona dushikira ni ikihe ko mbona ibintu byabaye 2013 bisa cyane cyane bishusha n'ibiriko biraba muri iki gihe ni gutegwa muki defanda ntimwadivasinge ngo muje imbere hanyuma mukavuga yuko umutekano muzowasira w'abanyagihugu kandi mukongera mukavuga ngo muri ko mukirikiza amasezerano amasezerano mutana tumewemo mutana sinyemo ikito bemeza niyo leta yanka kopokopo kwaye masezerano ajya mu ngiro icyo twemeza ko mwebwe muzoducungura ni iki kandi muri ko mukurikiza amasezerano mutasinye ya n'ingivyo bibazo bibiri numva ushobora kubaza muri aho hanyuma tugiye kucya kikwete ne tugiye gusorezaho kubakikwe na leta itubahiriza na leta itubaha ubwaye iyo yari irimo ni nabyubahiriza yego na leta yego leta jewe nkuko biyandiyeme yavuze nta leta ntacyo noyibaza kuko isi yose ya Kongo niyo iyikontrola ibyo yari kubazwa yo bibazwa kuva kuri Kabila gushika kuri Kisekedi none uwo mwanya wose ntiyaroze umwanya wo kubyishyura itishyuye na kimwe nuko itabishoboye ntacyo mbona noyibaza yo yahubwo nuko noyirega ku mashyirahamwe mpuzamakungu nimba nayo nyine akora akazi kayo bakaraba igikwiye mbega hagati y'abantu babiri basinyiranira amasezerano utayubahirije ahanwatwe ate mbega hategekanijwe ibihano mpuzamakungu kuri leta idakurikiza amategeko ku banyagihugu bayo ntaje mu ngiro nta ibihano bimeze bite mbega amashyirahamwe mpuzamakungu aritaho gukontorora amaleta naho nubwo ayo maleta yoba yitwa ko yatowe n'abanyagihugu agahindukira gukorera ikiba abanyagihugu mbega amashyirahamwe mpuzamakungu harimo za nasiyo zini zigejwe gukontorora iki ku bategetsi baba batwara ibihugu biri mu nduru biri mu njyana za politiki hanyuma dusoza kugira ngo tujye turuhuke nawe muruhuke kuba kikwete ari muri Kongo kandi ngamaze iminsi mu gihe cyo M23 yirukanwaga kikwete ari mu bantu bagize uruhare kugira ngo haze ya special brigade kandi ubu ngubu kikwete akuriye akanama ka SADC ntibivuze ko M23 urwayo rwaho rugiye gushoboka none yabigiye gufata kurwanirwaho kuba guhurizwaho babyita ngo guhurizwaho indimwe kuvirirwaho indimwe yego mwampera ko jewe kuko ngomba kuhava niyunguruza yego yego rwose ni wowe ubanze kandi wanayifashe ijambo nagihaye gikwete ukuntu jewe ndamuzi sindamuzi nk'uwo baje n'imiburiburi mu buhuza wumvise ko na wiri ngoma yatanguye kugira amakenga kukubera aramuzi gikwete ari mu bantu bavuzwe cyane yuko yafashije FDLR mu ishora ry'ibigwanisho n'igurisha ry'ibigwanisho gikwete ari mu bantu bashigikiye twaziyeme manda ya Petero Nkurunziza muri aka karere gikwete ari mu bantu bari ku butegetsi barumwika brigade yaje kurasa M23 muri biriya bihe bya za demilitarize gikwete rero yaza ataza novuga yuko ataneza zaniye akarere kuko burya nubwo yavuye ku butegetsi ijunja n'ijambo ryo ryarabifise kuko hari n'ibyo yakoze byinshi atakiri ku butegetsi cyangwa ataranabushikako rero burya nagomba nje n'umugani mu kuko uhita ubihuza ko kikwete ni inshuti y'u Burundi ni inshuti y'ubuyobozi buriho na Kongo noneho itufata aya masezerano ya Kongo n'u Burundi byose bihuza ibyo bintu ntibyaba ari ibyago kuri M23 biraboneka yuko yaje kubitsa kuko ni inararibonye yaje kubereka uburyo bukoresha kugira ngo M23 abayirukane ni ukuvuga aho mvuze ngo ba ni perezida ndayishimiye w'u Burundi na Tshisekedi wa Kongo kuko bazari umwe urabona ko bahuye ari umwe rero yaje kubitsa ni inshuti yabo y'akadasohoka yego kuri M23 rero nayibwira ngo wirindirize urushatsi rwinshi ukarumugurira uko umwanya uhera baguma mu matraje ngo bariko bagira self defense niko strategy zigwira zo kubagwanya no kubashobora niko baguma bahamagara n'abandi b'inararibonye mu ntambara nk'abo bagikwete bariko baraza ni bakenyere bahaguruke bamenye yuko Tshisekedi abo yiyambaje ari benshi nuba kibandanya yiyambaza abandi kandi barusha ububi abambere baje
nibafata ingingo rero bakiza abanyagihugu ngo twamenye turi ko turasemerera kugira ngo ejo badahava bisanga muri savyinyo kandi nibasubira kwisanga muri savyinyo nkuko nabivuze kare kugira ngo basubire no kumvisha umunyagihugu yuko aje nyuma ya M23 bizobagora kuko bazoba babavunye umutima yego B&M duhita dusoza umugani wa Rabinere kumaze gusobanura ndabizi ni benshi batazi ikirundi yavuze ngo wirindiriza urusatsi rwinshi bakarukogoshurira rero Kikwete we ari muri lobbying yambara nyine n'ubundi kandi muri Congo uko bigenda uko bucya n'uko bwira nk'uko Rabini yarabivuze yaravuze ati Gisekedi arakomeza gutabaza kandi aragenda yiyambaza abandi ubwo nawe urumva ntabwo wahera ku bagabo ugenda ushaka umana kujya kubana aziyambaza mpaka uzamuye ijwi ryawe ntubuze n'ujya ntuhereze n'impamvu wajya guhamagara abanza kubitekerezaho akaza azi ko ari utunyeshyamba aje gukandagira no gubonyora mu minsi ibiri uwabigezemo kubivamo biragora kuko abanza kurwana ariko utabigezemo kubizamo nawe biragoye mu gihe cyose abona uri aho ngaho n'icyo uvuga kiri kumvikana kubera aho uvugira ntabwo umuntu uri kuvugira mu gikombe n'uvugira ku musozi bumvikana kimwe M23 ni kama karuvati yidefande ariko inakuriyetinga sefu zone icyo ngicyo cyose kugira ngo ishimangire M23 irimo irahomba icyizere ku baturage bari bayizeriyemo kandi icyo ngicyo cyo ntabwo wakirwanirira kuri ariko icyo ngicyo kiboneka nk'uko leta iri kugenda ikigayininga itigeze irasana ntabwo leta iri kugayininga icyizere cyo kubaho kw'abaturage ntabwo abaturage bizeriye kugomba ukwabo muri leta ntabyo bizeye pe nta n'umuturage wari wizeye ko yabaho kubera leta abaturage kwizera kwabo ko bashobora kubaho babyizeye ko bashobora kubaho biciye muri M23 ariko nanone M23 se idutenguha ikadusika kuko yabije kuduha kubaho cyangwa yabije kutwihutisha gupfa yego kuko nihamara kuhadusiga bazatwihutisha so M23 ni ibikamba karuvati ibikamba bibiliya ifata imbunda irwane kandi ikabe ifata ibice so B&M ndagushimiye cyane tutarasoza reka mbabwire n'amakuru y'uko speaker wa Amerika wanze gushyigikira Zelensky bamweguje so ndagushimiye ni nako kandi muri Uganda Museveni yazamuye bamwe mu basirikare yego warujye kuvuga kandi M23 we support Museveni very Zelensky very much nka supportinze basupportinze Zelensky turamushyigikiye gute turamushyigikiye arambara kubera iki se abantu utamushyigikiye barakwirukankana ubwo aravuga abarusiya waga inaha ijya bakore reka tugushimire abanyumvira ni ukuri reka tugushimire mwese Rabini na B&M Bosco mwese muri abantu b'abasaza cyane gutanga umusanzu kuri bwiza mu ruvugiro muba mufite uko mubyumva wumva atabyumva kimwe nawe namwe ahawe ikaze azaze azaze rwose ntabwo dutegetse umuntu wese kuza kuvuga ibyo twe dushaka uru ni urubuga n'uruvugiro nyine baze bavuge batanga amakuru bafite aho kujya kwirirwa baza gutukana cyangwa bajya mu bindi narabyenerega ntabwo tujya tubyumva kimwe uyu munsi niwo mwahuje na David mwaje guhuza naje kuba n'icyo cyekeye mwabaye nka David uyu munsi rwose oya n'icyo cyekeye n'icyo cyekeye uyu munsi kabisa mwakoze ngira ngo abaguciye mu maswari nanjye naciyemo uyu munsi nsanga nsanga mesaje 500 mwe mwiteguye komantari namwe bajyaga abantu kashaje muhagarare reka tubashimire nawe ubutaha nawe ku munsi w'ejo yego rwose David aba bagabo barakoze cyane ya barakoze urumva twebwe n'ubusanzwe mu bwacu bitangazamakuru
nuko turabasesenguzi mu rundi ruhande urumva ni segment ebyiri mwitangazamakuru giye muri iyo segment barakubwira bati urarame urarame ntugire gute ntubogame ntugire gute nsido suite ibintu nibyo ngibyo mu busesenguzi bushobora gusesengura ko wabona opinion z'umuntu ariko icyo nashimiye ababene bagenzi bacu badufasha gusesengura nuko bishyize muri body iyo umuntu atashobora kugira kuri izi mikoro kandi bari byiza cyane kandi mfite amakuru atari ivumbi yari kinsha iradukurikira urumva yaba ari abo ngabo bakavumu bahoze bunagana baradukurikije na kwijana iyo rero umuntu avuze ati makenga turakubwira ibi iba ari Patrick Muya yari bakisekedi nawe tega amatwi gutya biba ari sawa kuko ino ntambara muri Stan Kongo ikeneye determination iri hejuru none hari nani ugeze kuvuga ngo bese ko wenda nani mabuye yakongera kangaragaraho hakeneye umuntu wabwira suka umuntu uri hejuru ya makenga na Kisekedi urumva hawe simuzi nyine ubwo niba banahari ari ni ntago tubutse akababwira ati akababwira ati abantu bakeneye kuruhuka iyo ubona abantu birirwa karago ku mutwe bagira gute abana intama bakurura iga uhaya abana makenga ati murwane abangaba Kisekedi aravuga ngo bamaze gupasinga babakuru n'abana bagomba kuza kubarwanya ariko baje mu bintu biri furu bizahoraho nubundi ni ibintu bisa nk'ibitazarangira wambwira ngo ntago zingeje haza bameze gute nta kizere gihari noneho uyu munsi na East Africa nawe narimo gusacinga kuri X ku Twitter account handle ya East African Regional Force nta makuru y'abantu baracitse abo barano ntacyo kikweta ntacyo kinyata arimo kuvuga ntacyo mutuka arimo kuvuga ndayishimire we perezida wayo cyamanda arimo kuvuga Museveni mino mesi yaragerageje urumva urumva kugize gutubana na M23 ikampara buriya rwose byo nta wabura kubivuga gutyo urwanda rwo rugize n'icyo ruvuga urumva hagira ngaha wenda byatera nibibazo si bigaragara ubona ko iyi ntambara ni flu ni flu ni opak ariko ni opak urabona kera bigeze kumufotografi mu byanyu bya kera bitaka Kodak n'ubu ndacyariwe ndavuga kera bya bindi byo eh biriya bya Kodak hari ukuntu azanaga negatifu ukagira gutya ngo utasubira ino foto irimo furu ukabona ireka kwihanaguza kwihanaguza ubu rero ntamara mu 21 na Republika ya Demokarasi ya Kongo ni negative iri muri negative muri ka kantu uvuga ngo ushobora kureba wango ese ubu iyi foto yana ubu hava ifoto nibyo bita opacity mu ndimi muri photography niba hari umuntu ushaka gufata iyo negative ka kantu nyine kaga muri Kodak najye guhanaguza twereke icyo izavamo urumva yajya muri Kirino yajya so David reka duseho basoze ikiganiro ibindi tuzabigarukaho ku munsi cyane ko tutarava gusoza ikiganiro ko gatoya cyane uyu munsi byari biteganyijwe ko abagaba b'ingabo bo mu miryango wa SADC East Africa CAS na CIGR ya muryango n'iki byose bahuriye Addis Ababa bakagira ibintu baganira gusa naravuze ngo kuki makenga batagiye kuko nawe mu bagaba b'ingabo bandi ngatanga muri yase ngatanga igitekerezo kiwe ntibakomeze bagerageze ubwo turaza kureba turaza kubireba wenda tuzanabigarukaho ku munsi rero cyangwa undi munsi ariko mu bigaragara ngayo makuru twari dufite cyangwa tubashije gutanga kuko amakuru dufite ni menshi nayo ngayo rwose nayo ngayo abatanga ibisubizo niba bitange sibyo hari amasezerano ya Addis Ababa bita 11 plus 4 ibihugu 11 wongeramo Rwanda ukongeramo Amerika ukongeramo Burayi ukongeramo iki n'iki abantu nibicare bahagahenge abaturage bahoza karago Reka dusoze nabari mu nkambi z'impunzi bavuga se ubu nzahera hangaha reka dusoze dushimira abadukurikiye mukore subscribe mukore comment na share kandi mukomeze kuri ikibigano bya Bwiza TV nabafite ibitekerezo mu bitange abaduhamagara mwese uzaze telefone zacu zinyura munsi muri kuzibona muduhamagare uze tuguhe platform nawe vuba rwose meki wenda reka se nkume nkufurira ibyahe by'abana mu ntuze muri salo biyandiyemo ntabwo umuzi isura ku maso urumva sinzi uyu rabini ku maso twahuriye aha ngaha mu ruvugiro n'abandi rero bari karibu ni karibu twebwe uruvugiro ni urwabo asante iki ni ikiganiro ku munsi w'ejo mwari kumwe nanjye Meki Kayiranga nanjye David Eugene Marshall twizere kubanga rw'ibyuma asante sana.